Yes, reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize kugubwa neza cyane. Ni amakuru azindutse avugwa ari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inkuru n'ubundi idasanzwe ikomeje kugenda ivugisha abatari bake, dore ko ari igicu kimaze kuba cyakorwa n'umutwe wa 23 ku musozi wa muremure, abandi basirikare n'ubundi bakagwa ari benshi cyane. Ni ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura cyangwa se bihindura isura cyangwa se bifata indi ntera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho n'ubundi hongeye kwicwa abasirikare benshi cyane muri ambushi imaze kuba yategwa n'umutwe wa 23. Haguye abarundi benshi, haguye sadeke nyinshi, haguye ingabo za FARDC nyinshi, dore ko bivugwa ko imibare ikomeje kugenda yiyongera. Bivugwa ko bashobora no kuba bageze no mu gihumbi. Ibi byo biteye ubwoba, munyemerere tube twabigarukaho tubive imuzi tubigere imuzingo. Ariko niba ari ubwa mbere ugeze hano ku Ingenzi Info, nta kindi nagusaba uretse gukanda kuri subscribe aho ko kajambo gatukura k'ibumoso bwawe kari iburyo bwawe, ubundi rero wabona gahindutse irindi bara kakava mu ibara ry'umutuku. Aho ngaho bamaze gukanda subscribe, ubundi tukaya twibanira umunsi ku munsi gatanu ku kandi hano ku Ingenzi Info, aho tubana amakuru agiye atandukanye avugwa no mu Rwanda ndetse n'avugwa hanze yarwo, kandi amakuru abagezweho, amakuru n'ubundi giye gukomeza turebera hamwe. Munyemere tuze kuba twagarukaho kandi by'umwihariko tuyave imuzi tuyagere imuzingo, dore ko ibintu byakomeje kudogera hariya umutwe wa 23 muri Kongo ukomeje kugenda ukora amateka cyangwa se wandika amateka nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni nyuma y'uko rero mu minsi yashize hari hapfuye abakoloneli babo, n'umwe rero undi arakomereka ku buryo bukomeye cyane. Uwitwa Bahati niwe wakomeretse, kugeza kuri ubu ngubu bivugwa ko yamaze koroherwa, ari ushobora no kuba agiye kwerekeza n'ubundi ku rugamba muri iyi minsi, bigendanye n'uko n'ubundi amasasu yamaze kuba yagenda akiramo ukuntu. Uko bikomeje kugenda bitangazwa rero nuko abasirikare ba FARDC, abasirikare ba sadeke, abasirikare ba Tanzania, abasirikare b'igihugu cy'u Burundi ndetse n'ingabo za Wazalendo cyangwa se umutwe wa Wazalendo cyangwa w'inyeshyamba, ndetse na FDLR, ndetse nabo bita APCRC mayamanya, turakomeje kugenda basiga ubuzima. Iyo rero iyo mibare yose bikavuga ko rero muri iki gitondo cyangwa se ku munsi w'ejo habaruwe n'ubundi abantu bagera muri za 900 bapfiriye muri iyi mirwano ari ku musozi wa muremure. Ni nyuma y'uko n'ubundi mu byibuke yuko hari batayivugwa ko yishwe yose y'abasirikare b'abarundi yategewe mu misozi ya muremure, naho bakaza kwicirwa ku buryo bukomeye cyane. Ibintu rero bikomeje kugenda bifata indi ntera, dore ko n'ubundi umutwe wa 23 ukomeje kugenda wigaragaza yuko udasanzwe, kandi ukomeje kugenda n'ubundi ukosora abasirikare b'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya South Africa, Tanzania ndetse na FARDC. Muri make ubwo ngubwo ni igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'ibisanzwe bahanganye muri intambara. Rero ni imirwano ikomeje kugenda ihindura isura, ariko munyemere tuze kuba twagaruka kuri aya makuru ya Colonel Kazarama wahoze avugira umutwe wa 23. Yavuguruje abamubitse ari muzima bari baratangaje ko yapfuye. Ubwo rero n'abarwanya n'ubundi cyangwa se nabanga umutwe wa 23 wo muri FARDC bakomeje kugenda n'ubundi bavuga ko uyu musirikare bamaze kumuhitana, ariko nyuma yaje kuba yagaragara ndetse anabwiza ukuri abantu bigendanye n'uko ibintu n'ubundi bitameze neza kandi bitari kugenda byifata neza. Ikindi n'uko ibintu byakomeje kuba byadogera ku mpande zombi. Uko byagaragaye rero, icyo nababwira n'uko ibintu kugeza muri iki gitondo cyangwa se kugeza muri aya masaha aho imirwano iri kubera ni mu bice bya Karuba, Mushaki ndetse na hariya ku musozi wa muremure, ahamaze kuba ngo hakorwa ambushi iteye ubwoba. N'umutwe wa 23 mundi ukomeje kugenda utanga isomo. Wari babwiye ko ubwo ikintu ikosa bakoze ryo nyine no kwica abasirikare babakomeye, harimo uwitwa Colonel Castro wari ukuriye ubutasi cyangwa se wari G2 umutwe wa 23. Iro byatumye rero umutwe wa 23 uza kurakara cyane. Nibyo mpamvu rero ukomeje no kugenda wigarurira bimwe mu bice utari warapanze kwigarura, harimo n'umujyi wa Sake
batangiye kwinjira cyangwa se bamaze kuba bagota impande zombi. Ibintu bikomeza kugenda bigaragaza ko kuba bapfa kwinjira cyangwa se kuba noneho bapfa guhungabanya umutwe wa 23 ni ibintu bigaragaza ko rero bitaborohera bigendanye nuko n'ubundi umutwe wa 23 ibyo uri gukora kugeza kuri aya masaha urabizi cyangwa se waramaze no kuba bitegura, dore ko n'ubundi uwitwaje Jenerali Sultan Makenga wakomeje kugenda abibabwira muri rusange, ababwira ko nta gace bazongera kurekura cyangwa se nta kosa bazongera gukora nk'ibyo bakoze mu mwaka wa 2013 ubwo barekuraga umujyi wa Goma nyuma yo kuwufata, ariko ingabo za SADC zikaza kubamerera nabi, zikaza zikabakura muri ibyo bice. Izabakuyemo rero kuri uyu munsi none izo bahanganye, ariko nazo zagizemo ubwoba. Baribaza si umutwe wa 23 wagiye ukora indi myitozo, umutwe wa 23 wagiye ufata izi ngamba kubera iki umutwe wa 23 ugarutse rwose udafite imikino cyangwa se udafite kuba wacika intege cyangwa se n'ubundi nk'ibyo byarabaye ubushize bajya gutsindwa. Murabizi ko bari batangiye gucikamo ibice. Ubu ngubu kubera iki bitari kuba? Ese kubera iki ubu ngubu bari kudutsinda kandi nabwo natwe twavanshije mu gisirikare? Ubwo rero ntago n'ubundi bagira ngo ni babandi bari na 13, dore ko n'ubundi nabo babamereye nabi. Ibyo bagendaga bibwiraga bavuga ko n'ubundi ibintu bazabasha kuba babikemura mu buryo bifuza, ntago kugeza kuri aya masaha biri kuborohera. Icyo ndibuze ko nababwira n'ubundi munyemere no muri Twitter tunayakomerezaho, ni urubyiruko rwo muri teritwari ya Rucuru ruravuga ko ku butaka bwo muri teritwari yabo ko hari kwinjira ingabo z'ikindi gihugu zifasha inyeshyamba. Rero munyemerere nkomeze nanabasomera aya makuru nyabagezaho, dore ko ari inkuru ibizindutse ivugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inama y'urubyiruko rw'abanyekongo rwo muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bamenyesheje inzego za leta ya Kinshasa ko muri teritwari yabo habonetse abasirikare ba Uganda bamaze kwinjira. Rero bikavugwa ko n'ubundi ari abasirikare ngo bagera muri 500. Ibi rero baba baje gukora iki se? Baba baje kuba bafasha umutwe w'inyeshyamba 23. Ibyo rero niko bikomeje kugenda bitangazwa n'abanyekongo, ariko igihugu cya Uganda nacyo cyakomeje kugenda kibihakanira kure. Ukuriye urwo rubyiruko rw'abanyekongo muri teritwari ya Rucuru, Twizere Sebashitsi Pashi yemeje aya makuru avuga ko guhera mu cyumweru gishize ari bw'izo ngabo zatangiye kugaragara binjira ku butaka bw'iki gihugu cya Kongo. Yagize ati abasirikare ba Uganda bari kwinjira ku butaka bw'igihugu cyacu bagaragaye bafite ibikoresho birimo amasasu n'imbunda, binjira muri teritwari ya Rucuru baciye ku mupaka wa Kitagoma uherereye muri groupement ya Busanza sheferi ya Bwisha. Ibi kandi byavuzwe na societe civile yo muri Kivu y'Amajyaruguru, aho bashinja ingabo za Uganda kwinjira ku butaka bw'igihugu cyabo, aho bavuga ko baba baje gufasha umutwe wa 23. Kimweho na leta ya Kinshasa yagiye ivuga mu majwi ko igihugu cya Uganda gitera inkunga umutwe wa 23. Umutwe wa 23 umaze imyaka irenga 2 uhangana n'ingabo za leta y'Kinshasa cyangwa se uhangana n'izi ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva imirwano yuburiye mu mpera z'umwaka wa 2021. Ingabo za FARDC ntizirabasha kubirukana ngo zigira agace bazambura mu bice bagenzura. Ni M23 ikaba igenzura ibice birimo teritwari ya Masisi, Rucuru n'igice kitari gito cyo muri teritwari Nyiragongo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Nkubwira ko n'ubundi udakwiye n'ubundi gucika amakuru y'ingenzi info. Icyo sabwa no gukanda subscribe ubundi tugakomeza kubona amakuru agiye atandukanye ndetse avugwa mu Rwanda ndetse n'avugwa hanze yarwo. Rero nk'uko maze kubikubwira n'abasirikare n'ubundi nakubwiye bakaba hafi mu 1000 n'ubundi muri iminsi itarenze 2 bamaze kwicwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku ruhande rwa FARDC, SADC, ingabo za South Africa, ingabo za Tanzania ndetse n'ingabo z'Abarundi, ugashyiramo Wazalendo, Amayimanyatura, FDL ndetse na PSRC. Iyo ni imitwe yose iba
kuba yambaye nk'igisirikare cya FARDC, niyo mpamvu rero bahita bayibarira mu rwego rwo kuvuga ati yishe abasirikare ba FARDC bagera mu gihumbi. Rero reka mbashimire kuri mwe mubanye nanjye, Imana ikomeze kuba namwe. Amakuru yo nakagaruka hano ku Ingenzi Info, dusubire mu makuru yacu akurikira.